niba tuboneye mu mitima tuzagera mu ijuru. Kibazo kiravuga ngo ko mutweretse ko hariho itoro rimwe niryo ririmwe kanacyo ngisubize ni byashyo 12 umurongo wa mbere kugeza kabiri. Iryo toro ryavuye mu rivugwa n'ijuru kandi rikajyana mu ijuru, rihagaze ku kwezi, ryambaye izuba, rikagenda inyenyeri ku mitwe wazo 12. Iryo torero gituma rivuga ngo Yohana yabibonye riri mu ijuru. Ngo itorero ry'Imana ntabwo rishyirwaho n'abantu, ririva i Buraya, ntiriva muri Afurika, ahubwo ni iry'Imana yapanze ko rizayibera ku isi rikayihagararira. Nimudusobanurire ko hariho abigisha badusumba atubwira ko mwayobye, ko mwifatanyije na leta, mutanga na mitiweli, muri kingiza, kandi bibujijwe ko biri mukorere inyamaswa. Arakoze cyane. Mitiwere ntabwo ari inyamaswa, ahubwo mu mikorere ya leta, leta ikoresheje ubumwe, ikagira amashami, igira za ministere, ikagira imikorere yayo. Mitiwere rero ntabwo umuturage wese icyo ayoboka, ayoboka amategeko ya leta. Umuturage mwiza ayoboka amategeko ya leta igihe cyose ayo mategeko atabangamiye ay'Imana. Mitiwere rero ntabwo ibangamiye amategeko y'Imana. Kubera iki? Ni uburyo bw'ubwisingane. Ndetse ahubwo ibitabo byo binatubwira ko ahubwo abakristo nibo ba mbere bakorera mu cyo bita mitiwariti, kuko bahuza imbaraga zabo, izo mbaraga zigakora icyiza. Niyo bavuze ngo nari nshonje, nari ndwaye, uravuga ngo mu ni benshi. Rero mitiwere ntayihurira n'inyamaswa, kuko ni imikorere ya leta, yaba mu burezi. Wenda mbahaye nk'icyitegererezo cyoroshye, ntabwo ndi bugitindeho, nakwibaza ngo mbese uko mujya mubona nk'ikaye, ikaye kano gakaye k'impapuro 12 mubona gakwiriye igiceri cya 50. Wagwa ka gafuniko akaremana ziriya mpapuro, yarangiza mubona gakwiriye 50. Ariko UNICEF ye iba yarakoze uburyo bushyikiriza abana ibikoresho bitabahenze, ariko leta zose zifite icyo zisora ngo ibyo byose byoroshye. Na mitiwere niko zimeze. Mitiwere rero ntaho bihuriye n'inyamaswa, ahubwo kuko abantu batize ubuhanuzi, batiga ubuhanuzi, bajya bitiranya. Inyamaswa ni imbaraga yigeze ibaho yo mu byashyo 13, yabayeho ari agahembe gato, ikora ibintu bitanu ku isi bituma igira ikimenyetso kiyiranga gatandukanye n'izindi nyamaswa. Yarwanyije Bibiliya, icyo ni kimwe. Yica abakiranutsi, icyo ni cya kabiri. Yimika icyumweru ngo kiyobokwe, icyo ni cya gatatu. Ikuraho isabato, icyo ni cya kane. Yifashisha leta ngo haba karengane, ni cya gatanu. Icyo bisozwa no gushyirwa ngo kwimika icyumweru. Ngo kwimika icyumweru nibyongera gukorwa, ntabwo bizakorwa na kagahembe gato, ahubwo bizakomogwa n'inyamaswa ivuye mu gitaka izongera. N'ubundi ntambara izaba ihagurutse azaba ariyo kurwanya Bibiliya, kurwanya isabato, kwimika icyumweru, kwiyambaza leta ngo ishyiraho akarengane k'abantu batavuze rimwe nayo. Icyo kizaba ari igishushanyo cy'inyamaswa, ariko kigambiriye ni igishushanyo. Wenda mbahaye nk'icyitegererezo ku babyumva ubu ngubu. Ku basanzwe banzi mutsanze irangamuntu yatakaye yanjye, mwayijyana kuri polisi cyangwa mwampamagara? Kubera iki mwampamagara mutayijyanye kuri polisi? Ni uko mwamunzi. Iyo abantu batazi inyamaswa ntibamenye n'igishushanyo cyayo, niyo mpamvu babigereranya ni karite irangamuntu, ni karite mitiwere, n'urukingo. Ni uko batazi iki? Yaba bari bazi inyamaswa ntibari kwigereranya n'ibyo, kuko ntaho bihuriye. Urukingo se ni kintu ki? Ubanza kumva. Yavuze ngo ikintu ni iki? Ni urukingo. Ni ibintu utarutashe. Ni indwara ziba zabaye ibyorezo, kandi abantu bose batashobora kubona ibakingira ngo izo ndwara zitazashobora kubafata, bigatuma ku isi bareme icyo bita contre anti. Ni ikintu kije kurwanya icyo kintu, kigategurwa hakiri kare. Cyamara gutegurwa, ni nk'uko
navuga ngo nkuko mubona abategetsi haramutse havutse umutekano muke bashobora kwima abaturage bose imbunda ariko bagashyiramo abashinzwe umutekano bazifite igihe abo baturage abo bategetsi baba bazifite bakarinda umutekano amabandi ntiyabona hanyura n'umubiri w'umuntu utishyurwa wa Movax kugira ngo ingwara nizitabona ifata iyi rero ntabwo igiraho ihurira na cya n'inyamaswa tigiraho ihurira n'igishango cyayo ibyo byo kuvuga ngo bizaba bimeze ngo cyaba ari amakomikorere yayo inyamaswa imikorere yayo nuko azabaho kuruhuka icyumweru kugahato nuko ntabwo ari gutega umuti ntabwo ari kujya muri mitiwere ahubwo abantu bose bazasabwa hazabanza haba inama mpuzamahanga yo kumenya neza ngo ni iki cyakorwa ngo ubukene bugabanuke ku isi ni uguhuza imyemerere abantu aho gahuza ibikiruhuko niba bamara kwira ku ijambo kuruhuka zavuga ngo ariko umubare munini cyane wasanzwe baruhuka baruhuka ko kangahe bazasanga majorite y'abaruhuka isabato batangana n'abaruhuka ejo hashize b'abisilamu bazasanga abaruhuka icyumweru ari bo benshi iteko risabwa kuruhuka icyumweru ku isi rikahinduka iteko rihata kandi rirenganya rizaba ribaye ikimenyetso cya nyamaswa yigeze igirite ya kera n'igishushanyo cyayo ntaho bihuriye n'imiterere y'umubiri kuko urukingo kuva za gripe zaba kuri abantu kugira ngo umenye neza ko umuntu amaze kurenza imyaka 50 ureba ku rutugu kuko niho usanga hari urukingo rw'ubushita ruheruka muri 71 niho ubimenye rero kubw'ibyo kugira ngo bace ubushita ku isi bateye urukingo ababyeyi kugira ngo batagwarisha abana impaka imbasa bajya burukingo kugira ngo abana batagwariza inzoka babaha hari ibintu abantu bitiranye ariko bitewe no kutabimenya nge navuga nti ubwo abo bantu babakeneye kusobanukirwa ubuhanuzi rero kugira ngo umuntu amenye aho aherera nyine ni ukumenya neza ni ukutitiranya urukingo rwakozwe korona yatangiye kuvuga ivugwa mu bushinwa abashinwa ntabwo ari abakirisito ibizaza ni ikimenyetso igishushanyo cy'inyamaswa ngo icyumweru kiruhukwe ni amerika ntabwo iri muri aziya ahubwo iri ku mugabane wayo wa amerika ntaho bihuriye ari indwara niho yaturutse n'urukingo niho rwagize rute n'urukingo niho rwaturutse niba korona yaturutse muri aziya n'urukingo rugaturukayo ntaho bihuriye n'ubukirisitu kandi bari kurutera ntabwo bigeze bavuga ngo abaruhuka icyumweru bo mwego ntimuruterwa rurategwa abaruhuka isabato gusa ahubwo umuntu wese yagize ati yararutewe rero kubw'ibyo ni ukwitiranya reka ngarukira aho ngaho kuyoboka leta igihe cyose itanyuranyije n'imana ni umukozi w'imana izaba inyamaswa gusa ariko inyuranyije n'iki n'imana kandi kubwayo gusa se mubona nka buriya uwagira ngo abapolisi bave mu mihanda izi mpanuka twazikira none se tuba si ibitaro twakwivuriza he ba magendo twabakira none se baramutse ba magendo banahari murazi ngo hatariho abaganga bo kubaga impanuka z'abacitse amagufa ababyara abana batandamye ntabwo umubona ko leta hariho icyo ikora kugira ngo nibura abantu batabarwe rero iyo uzi iby'imana uwemera ko na leta yashyizweho n'iki n'imana izaba inyamaswa ari uko yarwanyije imana ariko icyanga ibyaho iracyakorera imana saba imana ibane nawe murakoze arababajije reka dukomeze kubashimira mbere yuko dusubiza uyu wabajije anyuriye kuri YouTube ndagira ngo uyu nawe tumutumikire kuko yadutumye ni mwene data witwa Steven Christian cyangwa se Christian ari mu Buhinde muri leta ya Gujarat akaba yarakiriye ubutumwa akaba ari we wakira intumwa z'Imana niwe watwakiraga mu gihe twamazeyo igitumye mubabwira n'umwete yagize natangaye nahoze mbimubaza yavuze ati ubu nkurikiranye ibyigisho kuko bo ubu iwabo bari saa 12 z'umugoroba ndamubaza ni se kukurikiranye kandi utazi uru rurimi ati yo mbona bene data bigisha ndafashwa ubwo rero yaje kumbwira ngo I'm just looking and feeling good to see our brothers preaching. Ati n'ubu ndacyitegereza kandi ndumva rwose nyuzwe meze neza kubona bene data bigisha. I had brother Nzungu before some time.
nahoze numva nzungu mu gahe runaka. Ubwo yumvaga ikinyarwanda reka da ntakize, ariko yumvaga ari gufashwa. Ubwo mujye mwumva ko hari amahirwe tuba dufite abandi babuze. Ubwo rero nagerageje kumusobanurira ibyo twiga, ati mbega ukuntu ari byiza. Yaje kunyandikira rero ati please convey my special greetings to our church there. Ati umpere intasho z'umwihariko itorera aho ngaho. Murazakiriye ariko nukuri mujye mumusabira ibyo twamuvuga byinshi, kandi Imana imufitiye umugambi. Rero ikibazo nabajijwe ni ikibazo ngo yego, uyu yabajije ati yitwa niyo gushima, nagize ikibazo, ese ku itorero ari rimwe kandi rigomba gukora bimwe kandi kimwe, bivuze ko n'Imana ari imwe nk'uko umubiri wuzuzanya, kuki pasiteri ahembwa ariko umudiyakoni n'umuririmbyi ntibahembwe kandi bose bakora kimwe? Ni ikibazo gisa n'igisubiza. Ubwo dukeneye kwemeza dukoresheje Bibiliya. Muri Bibiliya hari abagiye bakorera Imana bahembwa inyungu z'umubiri, hari n'abakoreye Imana batazibona. Ku rufatiro twubatseho rw'intumwa n'abahanuzi, nta muhanuzi wigeze ahembwa buri kwezi, nta n'intumwa yigeze ihembwa buri kwezi, cyakora abatambyi barahembwe. Ariko twe twubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abake. Hari ubwo ari intumwa n'abatambyi? Oya, ni urufatiro rw'intumwa n'abake n'abahanuzi. Abo bose mu mateka yabo muzakurikirana bitwaga inzererezi. Imirongo irahari myinshi, ariko si uko babaga mu muhanda, ahubwo ni uko mu by'ubu buzima ababarebaga babonaga batagira icyerekezo. Kubera iki? Gusiga umushinga baguhembaga menshi nka Pawulo, warangiza ukajya kuboha amahema. Murabyumvara? Noneho kwemera guhomba umushinga wakoreshaga abantu ufite kampani ihinga nka Elisa, warangiza ukajya kuba hirya no hino ubera abandi umugisha ariko we ntacyo wunguka. Abo bantu b'Imana bakoreraga Imana nta nyungu bashaka, twe ntabwo tubakwepa, ahubwo twubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abaki n'abahanuzi. Reka dusomeye mirongo ibiri. Ubwo rero ntabwo hakwiye kuba abakozi bakorera Imana bahembwa n'abadahembwa. Ni nacyo twasobanuye ko gukorera Imana ni ingeri nyinshi. Ubwo rero uhembye wahera ku muririmbyi ukarisha umunyamasengesho, ugahemba ubwiriza, ubwo se wazayabona. Noneho rero mu rwa kabiri rw'Abakorinto 12 murongo wa 14 haranditse ngo dore ubu ni ubwa gatatu nitegura kuza iwanyu, kandi sinzababera ikirushya, si ibyanyu nshaka ahubwo ni mwe ubwanyu nshaka, kuko abana badakwiriye guhunikira ababyeyi, ahubwo ababyeyi nibo bakwiriye guhunikira abana. Abana ntago bahunikira ababyeyi, ahubwo ababyeyi ni bahunikira iki abana. Ubwo rero bibaye ari ukugaburira abantu, bikaba ari uvango mu itorero, bamwe batunga abandi, ababwiriza nibo batunga abizera, ntago abizera aribo batunga baki ababwiriza. Mbisomye he? Mbisomye mu Bakorinto haravuze ngo abana ntago bahunikira baki ababyeyi, ahubwo ababyeyi nibo bahunikira iki abana. Noneho teraniro munsubize, abana ni bande? Ni abayoborwa, sibyo? Ababyeyi, abo bahanga amadini, abo babwiriza buri munsi, abo babandi basabwa imbabazi kuba bayobeje bakavuga ati ni njye uzabaha imbabazi, abo bose basangwa nibo bitwa baki ababyeyi. Bakagombye kudahunikirwa kandi bagomba guhunikira, nibo bagomba gukorera abandi, ntago bagomba gukorerwa. Rero muri make ntabwo ari njye uruciye ni Bibiliya, uzarega azayirege. Mu bakorera Imana by'ukuri nta bihembo bya buri kwezi. Murakoze.